yaguhaye amafaranga 50. twari kumwe ubireba neza ibintu yari agiye kumara kubiza ntugire ngo ngewe ndi nka uriya mugore wawe na so ntugire ngo njye wangira nka kuri kobe uza kumbwira kobe ni umwana mwiza kobe turirirwa na kobe who are you wasoje umukobwa nk'uri ugira amagambo ameze kuri iyi dushaje utuntu twose aba inshuti yawe ate Kamada hano winjira ni mu isoko ni mu rusengero ni hehe kubera iki winjira hano udakomanze ese uri ikiragi ko ndi kukubaza ntusubize ugaceceka ndavuga mvuga iki ngo abakene harya ntago tuzigira turenganurwa abantu mwese murya ruswa iki ruswa ibyo uri kuvuga bya ruswa n'ibiki afande ushatse kumbwira ko Rwema yafunguwe gute Rwema wa wundi twafunguye nimugoroba wonyine hanyuma se nimba batanga buhamye bawe bazanye barahakanye bagahakana ko ibyo bintu batabizi batabirimo na record zabo tukaba tuzifite hano ikindi urumva twebwe twari gukomeza gufunga umuntu udafite ikimurega ngo batabirimo njyewe narazanye abatanga buhamya bafite ibimenyetso ubwabo nabwo ubwabo ari ibimenyetso ukambwira ngo umuntu mwamufashe muramufungura bira mipango madamu gabanye amagambo sibyo ayo magambo ashobora kugukora ugende gake hano ntago waje ku isoko hano waje mu nzego z'umutekano rero ugende gake nakubwiye ko abatanga buhamya bawe wazanye dufite na record zabo bahakanye bakavuga ko ibyo bintu nta byabayeho hanyuma twebwe twari gufata tukagumya tugafunga umuntu udafite ibimenyetso bimushinja ngaho mbwira niko yambwira hari ikindi kimenyetso ufite kigaragaza ko ibyo kuvuga ari ukuri uzi ko wowe ubwawe kuba no mu batangabuhamya bawe hari uwo wishyuye kugira ngo agire atanga ikirego ngo nishyuye nabyo bihanirwa biri wari ubizi nabyo ngo njyewe nishyuye cyangwa Rwema yishyuye kugira ngo azanyice afande njyewe ibintu mvuga ndabizi neza mfite ibimenyetso byabyo ibimenyetso uvuga biri niba ariya Rwema yarabafasha arabishyura uzi ko ibyo uri kuvuga ushobora kugukurikirana ubwe ahubwo nureba nabi ashobora kukoreka ko uri kumuteza ibibazo umubeshyera ibintu atakoze hari umutangabuhamya umwe wishyuye uwo kugira ngo nimba yitwa Peter kugira ngo aze avuge ibyo ngibyo none urimo urabifata ukabihirikira ku rundi uzi ko Rwema ashobora kukurega ko uri kumuharabika wowe uwo Peter njyewe mbizi neza ko ari we wamwishyuye ngaze kunyica yarangiza yambona narigeze kumugiraho neza akandeka ibyo byose mvuga njye ndabizi ntabwo nzi ikintu mwahaye bari abantu naho ni ibimenyetso bari babifite ariko ibi ngibi reka nkubwire ntabwo ndi bugarukire hano gusa hari n'inzego zibarenze ntabwo ngarukira hano biriya bintu sinabireka kandi mbizi ukuri kwabyo ibyo mufata byose mwaneza mukabipfundikanya mugahishahisha ntabwo nzagarukira hano nizere ko ubuyobozi butagarukiye kuri wowe ibyo duhisha n'ibiki ushobora kubisobanura neza ibyo uvuga ni gute ushobora kubisobanura njyewe ibintu niyiziye byabaye umuntu twavuganye gutya imbona nkubone njyewe niyiziye ugashaka kumbwira ngo abantu bawe uri kuvuga ngo wiyiziye bo barabihakanye mba rero nkubwire nimba hari ibindi bimenyetso ufite bishyashya ibyo ngibyo wenda ushobora kongera ukabyutsa ikirego cyawe tukaba twagikomeza ariko nimba ntabyo wihangane sibyo nimba ntabyo wihangane ugende kuko nimba abatangabuhamya bawe nabo ubwabo batabyemeranya ko muri kumwe muri iki kirego uravuga iki nimba ubifite ibindi bimenyetso twakomeza ikirego cyawe ariko nimba ntabyo wihangane uba ugiye ubwo sinzi ko bizagenda sibyo
Nagiye kugukanga shaka. Meze neza. Fresh baby. Ariko sheri, njyewe nkunda ipantaro iyo wambaye kagapira k'umuhondo. Jye ukambara. Cyangwa uri kumva ushaka kujyana iki? Okay, reka gufungire uzakambara ubutaha. Nibyo ukunda. Yego. Mbona abaye bogari. Yego sha. Bigambo. Ugomba gutuma nsohoka ameze neza. Uko sigaye mfata. Sheri warabyibushye. Ntari muri urugo wari warananutse wagira ngo ni sida wari wararwaye pe. Ahubwo ndumva nzajya kugupimisha nkareba ariko wabyibushye. Arabyoroheje biriya. Na test wayigura ukayizana mu rugo ukipima. Ndakwizeye ukuntu ngana ntago yabirimo. Yaca he? Yamaye nka tata. Meze neza ubu. Fresh. Ubu uransize uragiye. Tagiye sha. Mba twakigumanira sheri. Byanyabyo. Nanjye rero ndabishaka ubivuze watuma nicara tukica akazi. Nakundi. Usuze kare. Inzara yagiye kuzanyica utari muri uru rugo. Warya ute? Nanjye byari byaranjanze pe numvaga ahantu ndi nta mahoro mafite iyo mbitekereje mpita numva nagufata kugumana. Uri umwamikazi nkaba umwami w'inzu. Babe. Urukundo mba mfite rero n'ubwuzu bwinshi bamva nashaka gusiga ariko biba biri ngombwa kugira ngo ngende njye mu kazi kabandi sibyo? Ariko hari ikintu nshaka kubaza kimwe. Iki? Kandi umubare umbwiza ukuri sibyo? Ko nagomba nshaka kubona nyine ubangamiwe utameze neza. Ngize amatsiko pe mbwira ahubwo vuba. Babe, papa kuba baramurekuye yaravuye muri gereza hari ikintu bikubangamiraho. Umva ariko nk'ikintu mbajije. Babe ndagira ngo umbwize ukuri ndashaka kubimenya. Ubu icyo ni ikintu cyo kumbaza kweri? Nyine babe. Ntabwo nshaka ko hazamo ibibazo. Kuba papa ari hanze yarasohotse muri gereza. Nyine ntabwo mba nshaka kubikubangamira. Kumva kubangamiwe kuba ari hanze kuriya. Ukumva nyine ntari ku ruhande rwawe wenda hari nk'ikindi kintu ariyo mpamvu byagenze kuriya. Sheri, papa naramubariye pe nubwo atigeze ansaba imbabazi. Ariko imbabazi wansabye wowe na mama na papa naramubariye nta kibazo na gito mufiteho. Kweli? Numva byaba ari byiza tume uba nkubaza. Nawe urabyumva nyine uri njyewe. Kandi nanjye mbaye wowe koko n'ubundi urumva umbarije gutya niko nagusubiza. Sibyo? Gusa wenda ikintu ntariyakiraho ni ukuba ntabasha guhuza amaso nawe nkongera nkarebana nawe gutya. Mba nibaza aramutse aje nka hano mu rugo nyine ukuntu byaba bimeze pe depresiyo ye ntabwo iramvamo. Icyo nakubwira cyo ni kimwe. Kandi ndabikwizeza nk'umugabo wawe. Papa we namaze kumwikuramo. Icyo kibazo ntabwo uzigera uhura nacyo. We namaze kumubara nkaho adahari mu buzima bwanjye. Ndetse nawe ndagusezeranya kutazigera wongera sinanabyifuza na gatoya. Kuko kuba yarasohotse nubwo ari hanze ariko ntabwo nshaka kongera guhura nawe. N'ubuzima bwawe nta hantu nshaka kubuhurira n'ubwe. Sibyo babe? Thank you Sheri. Shaka kukubona wishimye. Utibuka ibihe byahise. Ndashaka kubyibagirwa ukabana nanjye njyenyine. Sibyo? Ni ukuri ndagushimiye. Nimba amaso yanjye uzayarinda ibyo bintu. Erega Imana yaremye umugabo n'umugore. Yari ifite amaso azi kureba. Wow. Hano ni Kakoremera Scott. Ndishimye ko Imana yandemeye. baransuzuguye ariko sindi buhweme. Ntago nzaruhuka namugejejeyo. Ntago naruhuka. Ibintu Reto. Ibyo Sigaye warasaze kuva ryari? ntago nasaze. Meze bite? Cyane sawa. Niko ubu wabaye umusazi ryari? Ndi kubona ugenda wivugisha inzira yose.
sha ntabwo ni umusazi ahubwo ni inyana y'imbwa y'umukire hariya yanesheje umutwe sha imbwa y'umukire imbwa wuhu oya nyine ntabwo ari imbwa wuhu ariko ubundi nicyo abura ubundi ikintu abura ni ukumaka gusa naho ubundi ni imbwa byagenze bite se ntabwo ngenda kubyumva ibintu by'imbwa iki ntabyo ndi kumva byagenze bite shajyo ni umukire uri hariya ntajya muri gereza ngo araremo umuntu aramufungisha ibyaha yakoze akarara agarutse uretse kugira ngo agaruke atanageze nibura batanamugejejeyo none se umuntu baramugeza muri gereza hari ibimenyetso bagahita bamukuramo ibyo bintu bibaho bamukuramo sha isi icyo mubwira se ngo abakire haratanga amafaranga bagahita bamukuramo ibimenyetso birahari ibyo yakoze birahari n'abatangabuhamya barahari ariko aragera muri gereza akabavuyemo yaca nawe urambeshye muri uru Rwanda ibimenyetso bihari bagahita bamukuramo nyine nibyo ndimo kukubwira ibimenyetso biba bihari ariko aragira atya akabicabiranya agatanga amafaranga ako kanya akabavuyemo ntabwo umenya n'ukuntu simenya ahantu birigitiye none se avoka wawe bakabivuga hirya nta avoka mfite ntiwumva none se washatse avoka reco nibica mu muco ko bazamufunga nimba koko ubizi neza ubifitiye na gihama ngo ngiye ikintu ntekereza reka nkubwire ngenda atekereza ko n'abapolisi nabo babiri inyuma bafite ukuntu barimo kurya ruswa ruswa mu bapolisi ese ubundi ko numva urimo kubavugira umupolisi arya ruswa uzi ko umuntu wayihawe n'uwayitanze bose babafungira rimwe noneho urashaka kumbwira ngo hari amadokima hari abatangabuhamya bariye ruswa ntabwo ibyo bintu bishoboka uzi ko hano hanze hari abantu batsindwa urubanza kubera ko batazi kuburana neza agatsindwa da kubera ko ntabwo afite umuntu ubimukurikirana uriya we afite umuntu uri kubimukurikiranira naho ubundi abapolisi bo bararengana hako ubundi ko numva bavugiye abapolisi cyane reco mfite umusheri w'umupolisi iyo musabye serivisi idafite gahunda irimo ruswa ahita ambwira atoya agatsinda niyo mpamvu rero atabakomeje bavugira cyane nuko hari aho muhuriye ndashaka kukwereka ukuri reco kubera agahinda ufite ntabwo uri kumva ukuri ariko niko bimeze mva ntacyo reka tubyihorere ntabwo umeze neza mu mutwe nzaba mbireba sawa jyo genda uryame uruhuke ndabona unaniwe Siko mu bite ko mbona uza wiruka komera umeze nk'umuntu uzi ko papa wawe yazinze ibintu byose yagiye yasize anyandikira urwandiko ngo abaye agiye ngo kubera yuko ngo ibintu bibanze bicururuke siko papa wawe yagiye ubu nicyo kiri gutuma uza umeze gutya unyereye ukitura hasi reba ukuntu wiruka nese ubwo urumva ari amahoro wowe mama tuza rwose utuza umutima wumva umeze neza siko ngo ntuze tuza ese ko umuntu ntacyo bikubwiye none se uragira ngo bimwe kuba yagena igitekerezo cyiza kuri njye ni igitekerezo ndetse no kuri we ntushobora gutekereza ko nubwo bamufunguye urabizi neza ko atari umwere ibyo ntabwo uri kubyumva ntibivuze ko atakoze iriya makosa yabaye ntibivuze ko atigeze afata ku ngufu uriya mwana ntibivuze ko atashatse kwicura umukobwa ejo n'ejobundi agakomeza akatakata hano agahura na reco erega n'umugore wanjye kuba yahura nawe akamubona byamutera ikibazo ihungabana ntirirashira kuba yagiye rero kuri njye nanjye ubwanjye numvaga namuganiriza akagenda ntabwo ushobora kubyumva ariko ndagira ngo ubyumve neza urumva rero wihangayika ngo ubunze imitima dore uburyo winjiye ugenda erega mba mpangayitse siko gusa urumva ari ibintu byatuma kuko ntahangayika ibyo umuntu yanditse urupapuro akambwira ngo aragiye yazinze ibyo byose ubwo urumva ibyo byampa amahoro wihangayika nawe wagombaga kubimenya kandi mu buryo bwihuse nanjye ubwanjye iyo nama nari kuyimugira rwose
ni ukuvuga ngo witegereza ibintu bibanza bicogore. Abantu kwibagirwa ni igihe gitoya, ikintu kiraba bakakivuga ariko nyuma y'iminsi ingahe, ukwezi, abantu bamaze kwibagirwa, byabavuye mu mitwe. Urumva? Ahubwo se mbwira, yakubwiye aho yagiye? aha uramenye ntaho nkubwiye. Erega buriya umugore wawe ntabwo mwizera siko. Jya utinya umugore uva mu rugo akahukana akagenda akajya mu rundi rugo. Erega buriya wasanga aranahindutse. Hanyuma rero nakubwira nawe wihute ko iby'abagore n'abagabo nta wabyizera, nurangiza nawe ubivuge. Ariko uramenye ibyo uzaba ubimenye, uzaba uhamenye. Utangiye kuvanga ibintu twaganiraga neza, iby'umugore wanjye uri kuzanamo ngo ntabwo umwizeye. Ako mama nawe ujya ushyira mu gaciro. Ubu umuntu mukora igihe ugera ukamvanga n'umutwe. Ndetse wumve ni gute uvuga ngo ntabwo wizeye umugore wanjye, ubizi neza ko iyo abishaka papa yari gufungwa agahera muri gereza? hanyuma se ubwo uhamenye nawe ukisanga wabihamubwiye utabizi. Ya mama, iyo utangiye kuvuzana iby'umugore wanjye umuvuga nabi, aka kanya wakabaye ahubwo ushimira umugore wanjye, urabizi neza. Aha tubyihorere ahubwo reka rero ngewe ngende, sibyo? Ndagiye. Wigenda kuko ari mu nzu hano, ushobora kuba yanakumvaga. Ahubwo n'inzu ugenda umusuhuza urebe byari byo nanjye njye mu kazi. Yari mu cyumba. Nkavuga buhoro. Dore yari ari mu cyumba hariya, ariko nawe ngaho reka musuhuze. Sheri, byagenze bite kumusanga hano kuri sitasiyo? kuko urabona ari byo. ahubwo se be kumbona upanitse no kubera iki? Ntabwo ari gupanika. Ibaza fanda aramutse aza akagusanga hano turi mu bintu bitajyanye n'akazi, urumva byagenda bite? Erega nawe uba wakabije, ndaguhamagara telefone ntuyitaba, wajya no muri pause ntunatekereze ko byibura naguhamagaye ngo mpamagare ngategereza. Basi turakundana nako dukundana. Bebe urabizi ko mukunda, sibyo? Urabizi ko mukunda, ariko hano haba ari akazi. Wabonye abantu uciyeho hari ukuntu bangana, wabonye ko utinjira n'undi asohoka, umwe yinjira undi asohoka, undi niko akazi kacu gateye, sibyo? None se ubwo ibyo bintu nzabivamo? Ihangane, ukwiye kunyumva, sibyo? Ukwiye kunyumva, akazi kacu urabizi ukuntu gateye. Ihangane rero, ahubwo tuze gushaka ukuntu tuza gusohoka nimugoroba, sibyo? Tukaganira. Bebe nakubeshya, ndabaye. Oya wibabara, sibyo? Ndabaye, urukundo ntabwo ndumenyereye kubera ko ngiye ndiyizi, nzi ukuntu nkunda. Ariko babi, ukwiye kunyumva, sibyo? Bebe ndakumva, ariko tugomba guhana umwanya. Erega wajya no kuri tuwarete ukampimira tubiri tukavugana, kubera ko dushobora gukundana ngo dukundanye imyaka 4 ariko tutaziranye, kuko umwanya umpa nanjye nguha niwo ushobora gutuma tumenyana, nkamenya ibyo ukunda ukamenya ibyo nkunda. Ni hahandi ubona abantu bashakanye bakamara ibyumweru 2 kubera ntabwo baziranye, ugasanga wenda narakubeshye ko ntananywa n'inzoga kandi nze, ugasanga nywa n'itabi kubera ko utampaye umwanya ngo umenye. Please, umwanya. Bebe, nukuri ndabyumva ko mfite amakosa, ntabwo nakihagararaho nk'abagabo ko bihagararaho, ariko mbabarira unyumve, sibyo? Ndabizi neza ko ngiye kukugira priority mu bintu byose nkora, sibyo? Rero wihangane, sibyo? Wihangane basi kugira ngo ndebe ko twakiyunga neza. Uyu munsi wihangane tuze gusohoka nimugoroba, sibyo? Ya, ariko nizere ko mbabariye. Rero kugira ngo nyereke ko mbabariye, basi seka turebe ka kamwenyu kawe nkunda ntiwumva ntureba. Rero uzajya uhora umeze gutyo, sibyo? Ntabwo kurakara bikubera rwose. Rero tuzi kubona nimugoroba, sibyo? Kuri fagitire yanjye ntugire ikibazo, urafata icyo ushaka, sibyo? Kandi urabizi ko nkunda cyane, sibyo bebe? Ugenda rero turaza kuvugana kuri telefone, sibyo? Kana hani mugoroba. Love you. Love you too. Take care.
abahano ke genda gutunguye mama komera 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 umeze ute se ma meze neza uri amahoro none se ko uzindutse ahubwo wowe ni amahoro ni amahoro ni ukuri mbanje kukureba mbagira ngo ngutungure nze nkurebe tuganire reka keza sinkifuza ikintu cyatuma ntinda kubonana nawe bashaka kumva uko umeze tukaganira nkumva niba hari n'akabazo ufite tukajya inama nicyo nyine gitumye ngutungura ahubwo se ariko nyine urumva ni amatsiko y'ababyeyi bimeze bite ntacyo mwibwira ku bijyanye no kumpa kuzukuru erega ntarirarenga mama ntarirarenga se gute uzi ko abana mwakoreye ubukwe rimwe bamaze kuba babyaye abana babo birukanka bari hafi no kujya mu ishuri mba mbona erega ujye wihangana niko abakecuru tumera mba nshaka kukuzukuru nyine kakajya kaza kakanamara irungu igihe wagiye nko mu tuntu twawe ukaza ukakansigira nanjye biranshimisha ni muri ubwo buryo mba ngira ngo mwihutishe rwose akuzukuru kuri agashaka ndayibona mama gusa natwe impamvu twatinze kubyara njye na Scott twari twabyumvikanye kubera ko nari nkiri kwiga urabizi ko hari amakosi nari ndi kwiga ariko ubu ngubu urabibona ko nayasoje ubu nta kindi kintu mu minsi mike turaguye inkuru nziza rero keza buriya hari ibintu ntabashaka kuvuga Scott yumva ariko rwose ikintu mba ngira ngo tuganire mba ngira ngo ukomeze ugire umutima mwiza wongere utekereze neza rwose nk'umuntu muzima biriya byabaye kuri papa Scott ugerageze kubyiyibagiza kandi ukomeze rwose wumve ko unamubabariye ubuzima bukomeze none se uba wumva uzabaho mutabonana mutaganira nk'umukazana na sebukwe koko ujye utekereza rwose kuri yari sobukwe biriho byose n'ibyabaye byose nyine ugerageze kubirenza amaso urebe icyo mupfana sibyo ibyo mama ariko nyine ntabwo ibintu byahita biza kano kanya buriya gake gake nzagenda mbimenyera ari nako nkira nyine ibikomere bishira reka wajya unabiganira na Scott umugabo wawe mukabiganira mukagira icyo mubivugaho gutyo gutyo umutima wawe uzajya ugenda ucururuka kandi bizaza nibyo ndakumva ariko bizagenda biza gake gake ahubwo mama twagiye mu biganiro nibagirwa kukwakira umbabarire reka nkuzanire kake yewe nta kibazo mama bose bimeze gute se kumpamagaje igitaraganya ndashaka kubwira ikintu kimwe ko ugomba kuva muri uyu mujyi ukabura bose ntabwo bishoboka uzi ko uyu mujyi nawe ukuriyemo uyu mujyi nawe uririyemo akabisi n'agahiye ni gute ubwo nawe uvamo polisi n'ubundi nta kintu inyeka njye narayibwiye ibintu byose byararangiye aya ntabwo nava muri uyu mujyi ndagira ngo ubwire ko ugomba kuwuvamo kandi na papa ari papa yemeye gusiga bizinesi ziwe aragenda nta mpamvu nimwe ufite yo kugira ngo mubwire ko ugomba kugenda ukambwira ko bidashoboka bose ntabwo nawuvamo ariko murareba uriya mukobwa ureca uburyo ari ingare mutekereza ko yicaye gukomeza babona mwidarapo imbere ye muca imbere ye murumva wari butekereze gute bose nta byadanje kuri polisi ibimenyetso byose byagaragaye yuko uriya musaza ari umwere nshaka ko ugenda ukava muri uyu mujyi kubera ko nadakomeza kugenda babona buri mwanya nawe aragera aho yibagirwa aragera aho ave mu ikirego akihorera ariko nimukomeza kumukatakata imbere buri kanya nawe ubwe ntabwo ari butuze uriya mukobwa mureke uriya mukobwa rero umureke nyumva nkubwire ikintu kimwe ndaza guhereza amafaranga yose yarasigaye yewe nushaka nta n'indi buze kuyakongera ariko icyo nkubwiye cyo cyumve neza kandi ukire mu mutwe wawe kugeza ubu ntabwo ndi kukwinginga kugira ngo ugende
sinzi impamvu utarimo kubyumva. ntabwo wowe nyishyura amafaranga yanjye kuko diro narayikoze neza. Peter ntukomeze kunsubirishamo. Niba ari amafaranga ushaka ndayafite ndayaguhereza, ariko mube mubuzeho igihe gitoya. Ndavuga ngo na papa ari papa yemeye guta bizinesi ziwe aragenda kugira ngo ibimenyetso ura mukobwa banza tuze. Kuki utumva ibyo umubwira? Ni gute umbwira ngo genge yanjye? Genge yawe ni ibiki? Boss uzi n'ibindi. Ayo mafaranga ugiye kuyama ariko urarenzaho andi mafaranga kandi menshi. Kurumva ngiye gutangira ubundi buzima. Ahangaha nari mfite ubuzima, nari mfite ibintu nkora, nari mfite genge. Ngiye kongera gutangira ubundi buzima bundi bushyashya. Icyo si ikibazo kuri njyewe cy'amafaranga, ntabikubwiye kandi. Aho tugomba guhurira haza usanga gufata amafaranga, duhure nguha amafaranga, then ndashaka kugenda, nicyo kintu nshaka kumenya, kugenda kumenya ko wagiye gusa. Boss nimba amafaranga ari njye nareba ndagenda. Okay. Ndaje nguhamagare nkohereza amafaranga. Ikibazo ntabwo ari amafaranga. Ahubwo gahunda ni gahunda. Turahurira he hahandi. aka kazi uragakora ko byutse ndeba kwisetsa we. noneho siko mbona ubyukiye kumutebeza n'amagifitira ugiye guporopoza nitegure tugende. Bisa nkabyo ariko ntabwo ari uguporopoza. Mbwire neza. Aha, mbwira rero. Sindakubwira iki. Justin ni kado, hari undi muntu uzi se nkunda nayihereza atari sheri chat nyine. Siko cyo buri gihe mvuze chat bita bikurakaza. Musese njye simwizera sinzi impamvu. Njyewe ibingiye bihita bingera mu mutwe. Ariko njye sinzi ikintu uvuze gutyo tunanyibutsa. Yarabimbwiye ko ujye umubangamira ukajya ukamuriba, ariko nk'iyo wifashe ukagenda ukabwira chat ibintu sibyo ngo ko bi muveho bra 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 ubona ko kubira ibintu bijya akora ko wambabariye. Uze ahubwo wabuze gatoya nangiye no kumukubita. Ukuntu gasuzugura. Ariko se kamwereke Jo, ndabizi ni inshuti yanjye kuva kera sibyo, nta kintu wakora ndaruko cyambangamira, ariko nawe urakabye umwana w'umukobwa ni wamwiyumvishije hamwe na gato. None se uko tugiye reba uko tugiye guserebura ukwezi tubana, njye nta kibazo ndamubonamo, ariko wowe wikanye nta numwizera ntushaka kunyumva, basi ngiye bikorera njye basi. Aracyakubeshya nyine, none uragira ngo areke mubane nabi kandi mu kwezi kwa mbere. Ese no kubera iki se mucira urubanza? Niba nyine atarakora ikintu kibi wambabariye ukagerageza ukamuha icyo cyizere. Njye buruze ukuntu ngiye muri relationship umuntu atangira icyizere cyanjye 100%, sibyo? Ahubwo amafuta agenda akora n'ibyo agenda nkora, wenda nshobora kugenda nkura, ariko cyatara cyafite 100% icyizere cyanjye. Sinzi impamvu rero utabibona ngo ubyumve. Ako Scott, ugeze kuri level tujya kuganira tukajya mu bihuru. Apartment mu Kigali zabuze, ntabwo twahurira muri office ariko tukaganira, aho kugira ngo nzane mu bihuru nk'ibi. Scott, ndaciriritse noneho bigeze aha. Chati, waretse kwigira umwana. Uraka kanya wirengaje situation turimo. Tujye muri office dukoreme icyo z'abantu dukorana hariye. Bari abagore bakora hari muri zira departement zitandukanye ntubaza. Uragira ngo dufate ibintu byacu tubishyire hanze. Natwe ubwacu twishyire hanze. Scott,
wirengagiza ikintu gikomeye wirengagiza ikintu gikomeye icyo ndi cyo muri aka kanya kiraruta ibyo bibazo byose urimo urambwira ngo abagore ni iki kompara ubuzima bw'abo bagore n'ibyo bavuga n'ubuzima bwanjye ufite aka kanya n'icyo mfite ubone kubihuza n'ibyo urimo urambwira by'amafuti. tekereza neza nk'ubu hagize nk'umenya ko utwite inda yanjye byagenda gute? we ntabwo ushobora gutekereza icyo kintu cy'undi. urabicikirayo. ndabicikirayo guteze rwego ko mfite umugore bigeze ku mugore byaba ari ikibazo. urumva ako Scott uriya mugore avuze iki mu buzima bwawe? uriya ni umugore wanjye twashakanye. ndashaka unsobanurire isezerano no kuba ngo utwitiye umuntu ari aho nk'igishushanyo nta kindi kintu amaze kumbwira ngo isezerano ryari badasenyura ntabwo duhora tubona amadivorce. Scott ufite inda yawe ufite umwana wawe urashaka azavuke yangara ku gasozi uri kwita kuri abo bantu ubuzima bwanjye nge n'ubu bari bwo bujya kwangirika kubera abo bantu. Chati ibintu ntabwo nshaka ko tubisubiramo. Twarabivuze tubivuga igihe kiri nawe urabizi. Twavuze ukuntu ibintu bigomba kugenda n'uburyo situation twayihandoringa ibintu bikagenda neza sibyo. Ntabwo ari ngombwa ko mbisubiramo. Uranyumva? Ntabwo ari ngombwa ko nkomeza ntinda mu bintu nkomeza ndi stress y'ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Kandi narabikubwiye ko tuzabigenza. Hari ikintu ukeneye ko ngusubiriramo? Sinzi impamvu uzana iby'umugore wanjye ukazana ibiti ukazana ibiti. Sinzi impamvu kabisa utumva. Urumva? Uwo mugore umbwira nta kintu avuze na kimwe muri aka kanya muri ubuzima turimo nta kintu avuze. Listen. Wimbwira ngo umugore wanjye nta kintu avuze. Wimbwira ngo umugore wanjye nta kintu avuze hejuru y'ibintu ndi gusubiramo ijambo kuri ndi twavuganye ushaka kugira ngo meze ndepeta mvuge ibintu bimwe bitarangira. Umugore n'ikindi kintu kandi sinyeneye kukubona wongeye ugaruka muri office yanjye kundeba ibyo wakora byose. Urabyumva? Please listen to me now. Sibyo please. Nakwemereye buri kimwe mwemerera ko nzagufasha ibyo ngomba kugufasha. Nta bindi bigomba kurenga kuri ibyo ngibyo. Byo kumbwira ngo iki ngwinda ngo umugore umugore ni umugore wanjye nawe ni wowe. Nawe ni wowe. Urumva? Scott. Ndabihaze. Ndabirambiwe. Iyo office yawe murambwira reka nkubwize ukuri. Aho bigeze none uzajya unanyihamagarira. Charity, mbabarira please. Nshobora kuba nkubwiye nabi wenda sibyo. Nshobora kuba hari ukuntu nkubwiye nabi ntubyumve. Ariko nanone igihe kirageze. Sibyo? Igihe kirageze kubwira ko bikutwite ukamubwira ko utwite. Mumarara igihe kinini mubana. Aka niko kanya kugira ngo umubwire ko utwite ufite inda yiwe. Scott. Warangije kumbwira ibyo mbwira. Wabirangije untwara aho wankuye cyangwa ntabwo uri buze kubishobora. Nawe ugomba kubyumva Charity, please ugomba kumva ibyo nkubwira. Mvemo ngende n'amaguru. Ntacyo mbwira aho ngaho. Azi siteka tujye tuvugisha ukuri. Njyewe iyo naguhamagaye we ntabwo wampamagara. Koga ngo ukuntu mwikunda. Njyewe niba ngize gahunda sinkuhamagare cyane wewe kuki utanduta ngo umpamagare. Ndabizi hari akantu ushaka kunsaba. Ndakuzi reka twarakoranye ndakuzi. Okay, uretse nze ndahita nguhamagara mu kanya nandi bisi. Narimbe ndahita nguhamagara. Uri mu rugo wahageze. Yewe. Neza. Sana. Koje kandi. Umunota maze hano mutegereje nakuze. Nanagwamuge kuri phone wapi? Sorry papa. Nari nagiye kuri farmasi
ariko mbere y'uko njya kuri farumasi hari umushuti wanjye twakoranye yari yaje kunsura yaje kureba urugo rushya umva yari asanzwe amenyereye ahantu nabaga namubwiye ko nimutse rero nyine arambwiye okay nzaza kukureba ndeba urugo rushya ariko nyine agiye ababaye ko atakubonye ariko ndizera ko ntakanga mwese bibora arwaye ntabwo ari ibintu bya danje ni bya bindi byo turwara tw'abagore tumeze neza ubundi nta bibi nayo mukumbuye ngo uryame mu bituza twivuga agahita ugera mu gitanga mbyibushye nk'abantu baterera ibyuma ndetse ubu wabiterura buriya ubundi rata buriya waterura ibyuma wowe nari kubiterura iyo nza gusanga ari ifoto tugomba kuzagera ku munsi w'ubukwe iyo afatwa ngo terura umugeni wawe iyo nza gusanga ntabwo ushobora agahita nirukanyira muri jimu dore twe ntabwo tuzafata iyo guterurana tuzafata ya yindi umuntu akandagira ku wundi kugira ngo umubere ikiraro ibyo se riri tubigeze akazi kagenza gute nimeze bon kazi iyi minsi we nimeze nk'umuntu uri kwera muri paradizo ibintu byose biri kugenda smooth kugenda biri smooth bikabisa nabonye nyine naje usanga ibirahure bibiri ntabwo bisanzwe habaye iki nicyo kintu nshaka kukubwira nyine tekereza nk'ikintu kiri hagati yanjye nawe ni iki kize yageze ikiyobe ntabwo ari ikiyobe ndumva mfashe nyibutse twashyize ukwezi njye nawe tuba uribuka shawe uzi ko ibyo bintu ntabitekerezaga niyo mpamvu watashye kare niyo wabyibuka ni isaha n'umunsi ntabwo nabyibukaga ariko merci kunyura mba nawe ugizwe nkureba hari umunsi nzakurana gukuraho n'inyange ndabona ibintu bigiye guhinduka nanjye reka mbigenze gutya kugira ngo nambare itabara mba numva nagukuraho ijisho iyo ndi gukura mba meze nk'umuntu uri kureba televiziyo pe nawe ubundi ku kwezi tugomba kukunywera kwanza take this kameze neza wagira ngo hari ikintu wihinduyeho kuko yari isanzwe imeze kubera ukuntu nayiteguranye ntabwo nitari kubiryoshye bashobora gusa nyine tubona si ibyo byonyine hari n'ikindi se kandi naho uko nicaye niteguje usanga nakwiteguye kumana shirisha oya ntabwo bishoboka ko ikintu kiri imbere wenda sorry sinigeze nyidekora byatari bimwe by'ibikabyo ko nta mwanya nari mfite ariko just I know ikintu kirimo imbere nacyo nirishimye kandi forward ukuntu kingana harimo inkweto harimo imyenda nabyo imyenda bijya kure ariko ubwoko bwayo ndabizi niyo nkweto uzi ko tukimenya bwa mbere niyo nkweto bigiye kugura sure oya urabireba wenyine thank you so nyine sinabona ikintu nakubwiye sinabona ikintu nguhaye wenda ku rukundo nyereka ako just ikintu ngiye nizeye nuko nazigeramo muri ikintu kimwe cyakubabaza utuma wishima niko kazi kanjye ubushobozi buke mfite ibyo bintu warabimbwiye kandi nanjye niko niteguye ko bizagenda ariko mbere ya byose reka tubanza tunywe bwa gift then nkubwire ibintu bikomeye ibintu bikomeye
Nditeguye. Ufite umutima ukomeye. aho kiri kutajya ku Umutima maboko ukomeye. okay rero naje Urakeka nk'iki nabangiye kukubwira gikomeye ariko. Ndeba mu maso. ureba Ndeba utahumbye. njye ndeba nk'abashima Umva mubwire shere. Mu kwezi tumaze harimo ibintu byinshi byo kwishimira. Urukundo, kwitanaho, ariko ikirenze. cyinshi nshaka ngo iki buri utazanye ibyo by'amapuranka mu buzima bwacu. Listen, ahubwo guess what? Ni umuhungu cyane umukobwa. Bebe uratwite? Yeah. Sinzi ikintu yashimira iyo mana nawe urabyumva ukuntu mana ndagushimira ibintu byose bebe sinzi ikintu nakubwira ukuntu sindi umwana wacu turamuze naramukaje Twite njya kuri farumasi nari ngiye gushaka uburyo nabimenya kuko nari maze iminsi itameze neza mu mubiri ariko ndatwite. wongeye kwitwa papa w'umuntu ndumva mfite ubwoba igihe umwana azaba ampamagaye ngo papa ni ukuri ubwo wabwikiza nyine ntabwo ndi kubyumvisha ndimo ndabikura mu mutwe ntabwo ndimo ndabyumva. Jesus cyumve ubu ngubu ugiye kujya ugenda nk'abapapa uvugane n'abapapa witware nk'abapapa kubera ko ufite umwana mu nda. sinzi ikintu guhimba ikintu sinzi ikintu avuga. Thank you. Njye ushima ndikumva leta imijya nk'itangazo nkabyerekaho. dushake ya mikoro abantu bagenda batangaza umuganda bambara tugenda tubivuga. urabona uko umuntu azansoza nimbona atari kumbaza vuba vuba ahita umubwira ati kutambaza ariko si